waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe inama cyangwa ibindi biro bitandukanye gana Inzozi Park ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakira n'ubwuzu muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka decoration somisation kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe inama ndetse n'ibindi biro bitandukanye tunataga serivisi ya food catering ahariho hose izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi Inzozi Park dukorera igahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez Inzozi Park duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 932. Nesheri ntago abyumva gusa amakuru njya numva nyine kwa kuri umuntu agenda yumva amakuru gutyo gutyo papa wanjye yansize ndi umwana hanyuma mama ansiga kwa kuri nyina ababyeyi batabana abagore niko babaye hari undi uzi se oya usibye muri filime niho njya numva njya mbyumva ibyo bintu no muri filime buriya bakina ibintu bibaho ubu nariyakiriye ihangane komeza wihangane turi kumwe ndi umuganga w'abantu n'imitima byose humura sibyo nshima imana kumaye Mike. Umbwira ko washwanye na Mike. Rero yaramamagaye nyine we. Burukuntu nyine namuhakanira ndavuga reka ngende nge kumwumva. Pe na nyine narakaye urabizi. Nari narakaye nafashe umwanzuro wo kumwihorera. Aramamagara aransobanurira. None ambwira ibintu byose, ambwira kuri mukobwa nta kintu bahuriyeho. Ambwira ko yari yamuhaye icumbi, mbese ambwiza ukuri kw'ibintu byose. Kuki se mbere yari yakubeshye? Ibyo nibyo nabitekereje. Natali reka nkubwire ntago mba nshaka kukubona ubabaye niba Mike umubona nk'umuntu nk'umuhungu utari umunyakuri umukure mu mutwe wawe umwibagirwe imana nishaka izaguhereza undi muhungu ukunda kandi nawe agukunde by'ukuri niba ubona ari umunyakuri rero ukabona ibyo yakubwira ukubyizera ukabona koko ingingo yaguhaye ni iza nyazo mubabarire urabona hari ukuntu umuntu nyine nawe n'ukuntu yabimbwiye nyine yarambwiye ngo yari akiri gushaka kumenya urabona njye nahise ngenda nyine mwihomekaho cyane rwa uracya nawe nagiye mwihomekaho cyane n'iki urumva rero nawe kugira ngo aprocessing erega nk'umuntu nyine njye impamvu nyine tukugerageza kubitekerezaho ni ukubera ko nyine ntabwo namuhaye umwanya wo gutekereza winkoraho don't dare touch me again Okay. Kandi munsi ntabwo bigarukira kunkoraho gusa. Ukundana nande? Ninde muntu mukundana? Subaso wabimbajije neza. Uyu munsi utambwira umuntu mukundana? Ndakubwiza ukuri ko Imana yuko bigwambiriza ugasohoka hano. Ntabwo ndi gukina. I'm not joking.
basi banzu tuze nawe ngisha icyo shaka niko mbishaka niko meze ubwo ndanande who do you fucking love se mike utse kunganga nguterure ngukubite ku rukuta nkuri iki nyine ukundana nande tuganire ko kunganga subiza ntago bisaba kuganira nyine ndamwibambitseho mwibambika mera nkuri kureza umwuka so rero ubu ngubu ngiyewe nawe nyenda kari ntera ari ntambwe ari gutera kuba nyine yo kugira ngo nawe akumenyere akumenye nabyo kurundi ruhande birumvikana yari kiza kuko nyine ubwa mbere yarakoze ikosa cyane ko atara kumenyera neza ndumva wa mubabarije kuko no mu rukundo hatabaye hamakosa ntaga abantu baba bakundana ariko ikibazo gihari rero ikibazo gihari ni iki ngiki nimita mu Mike agira aruguma muri prison ubu mbese hagatangaha ni ngiye ngomba guhitamo umuntu yego Mike ndamukunda ariko rero na ahera ni sister wanjye ni sister wawe ariko ubuka katabize ko uri sister we iyo ni ingingo ikindi amaraso y'umuntu ni ikintu gikomeye kandi rero nk'iyo waje mu muvandimwe rwose ari njyewe nahita mvuga ngo umuvandimwe nanone nasubiza amaso inyuma nareba icyo uwo ndi kwita umuvandimwe yamariye cyangwa se mama wawe icyo akaba yarakumariye ukarwandirira uwo muvandimwe bizi neza ko ari umuvandimwe reba nkabona nta gihari Mike nawe aragukunda turamenya niba gukunda by'ukuri n'uwo ngushaka kurwanirira ngo ni umuvandimwe ntagazi kuri umuvandimwe ahangaha bisaba iki bisaba gutekereza wihubuka rero utagenda ugahita utanga Mike ejo ukazabyicuza wenda banamenye kuri umuvandimwe wabo bakaguhemukira kuruta uko baguhemukiye mbere nanone utarengera Mike nawe ashaka akaguhemukira bisaba ngo ubanze ubyigeho kuko umuntu ni mugari ntiwahita umumenya aka kanya fata umwanya utekereze ukoreshe ubwenge bwawe ubundi unasenga Imana izaguhereza igisubizo cy'icyo ukwiriye gukora sibyo nkubishyira mu maboko y'Imana kuko njye numva bijyanye ikindi nkwiyamye kuzumbira Mike yambabaje Mike ramubabari ntago mbishaka kajagari k'umuhungu sibyo sawa tundi kudakoze cyane warekanye na Mike talk if you wanna talk kuri gutitira ibintu wasura titiri cyangwa uri henura hehe vuga ninde mukundana si Mike wagabanyije umujinya nshobora kumenya niye uramumenya ninde se rimwe ungira umuntu mukundana kabiri ndabiguhambiriza gatatu ndabiguhambiriza shaka mukubwira Mike Mike ujya amumba ban Mike I'm fucking serious basuka muvuga get out of my home ndamuvuga bas so come Mike ndamuvuga please Mike ndamuvuga nubwo nanze kumuvuga nende ni kwanza uyu nani ngira ho bigeze ni nubwambire nje kubaza inshuro ya mbere usotera muri Mike okay come fuck abasi reka kunga Mike ndamuvuga abo ndi guka abo nje ndi gukina nawe okay fine Nzo neza. Wa mukobwa ukora amasuku hari ya mu marogi ntagaraza. Ntagaraza. Ah. Wenda byutse mama gara nari mfite abakiriya hano. Kudas kwas. Kuri komene bintu umeze neza. Ah, ura mukobwa mbiyambujije amahoro, ndumva bintu byancanze yatumye mbura controle ukora n'abakiriya neza, kubera natangiye kumuhamagara kuva mu gitondo. Ako kuri telefone akunda gukererwa twaza muhimbi urabyumva
ikibazo rero kankubwire buriya uva ari bwo ukiza ari bwo gitangira ubuyobozi nabwo watangira ubuyobozi bwa rukirukana abantu urabize ibyo nabwo wirukanye wa mbere ukirukana wa kabiri abandi bose bazata bavuga kuri umu dictator uresha igitugu gusa nuko nyina ari kosa ryakozwe kandi we urabona akaza akorerega buriya bajya batekereza ko ngo nuko akora isuku akumva ko nyine nta kamaro afite ntaki ariko nta kamaro ni umuntu w'ingenzi cyane kuko biriya byumba iyo bitarakorerwamo isuku ntabwo tuba dufite ukuntu twabikodesha so nuko umwicaza hasi umuntu akamuganiriza akamenya ko akazi afite bagomba kugakora arabakiriana ningiye kugira mu kanya saa yine urumva aramutse atageze ngo abikiriye ngakirikire byaba ari ikibazo ntashibazo ubwo ni ugukomeza umuntu akamuvugisha akamuhamagara tukareba ko yaza iri igihe Ok, fine. Tu as dit que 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 kitarimo kiragenda neza n'indi bazanda kora iki bya kugenda kiye bitese uziko umukobwa wafungishije ariere niwe ubana abari kubana na Mike Mike wa mukrash wawe wa undi wanze ariera batashakanye mbese bari hafi gushakana ntibashakana kwandi nakunda babana mu ruho ni umukozi we ni sheri we how that's the problem aho ni ikibazo cyiza kuko naramubaje yarambwira ngo ni mushiki we ariko amakuru mfite nuko atari mushiki we amakuru mfite nuko uriya mukobwa babana nta kintu bapfana nta n'ikintu bahuriyeho bakaba babana mu ruhe rwe gusa yaba ari sheri we se Ninge nibyo nazi sinzi cyo gukora nimba bararengere sinzi no simuntu ntacyo mbapfana simushikiye simurumuna urumva mu bwonko bwanjye rero nange kuri amuhungu mukunda urumva nta kindi kintu kiba kibereye ufite impungenge ko yaba ari kugukuzaho ufite ikibazo ko ari kumbeshya umutipe se ubona gukunda basi iyo muganiriye wumva guha ikihe cyizere wumva kubwira iki basi arambwira ngo arankunda ariko abahungu b'iki gihe ntago ari ibintu wapfa eh bibaho hari yazo n'ikindi cyane aho akazajya gikoresha ibyo byose ariko ugomba gu ni ntambara ugomba kurwana kareka kubwa abantu uzi ko ushaka kuragera kugukoje burundu fine what Mike Mike ntana na Yesu ntana la do uvuze Mike uvuga amatwi yange ntago ari kumva neza uvuze Mike ngudana dog Ni bahana Nokuna na doctor Nokuna na doctor Ni nina bikubwishura zingahe Nari kuyamye kangahe Do you know how many times I told you this shit Mike Hasson Nuri ntacyo ngirabira soka munzi yajyana soka munzi Mike please baba ndo vuba nanda nuba wanze nuba paka cyane cyane munzi nuba ntacyo ngirabira cyane cyane ibyo bintu hose tujya tubikora ukaba ufite icyana mu timbura na kiri aho ngaho ariko ukagira n'undi wabona ugiye kuba igikoresho cyawe kwishoro rero we bikigoye Uda musore se basa nagukunda. Kumbira kankunda arabimbira. Niko rero, bega. Nta gishira mu nyura bwenge. Ibi ntavuga ku magambo y'urebye mu bikorwa basa ubona gukunda. Cyangwa aragira ngo akugire igikoresho nawe ugenda ku
yirire ajugunya aho ngaho umaking ashuwe niba gukunda ko tagiye kuba igikoresho kiwe simbizi nibyo byancanze nabyo nshaka kumenya reka nkwerekere uzagenda uganire n'umusore mani umubwiza ukuri tu umenye umwanya ugazemo kuko wasanga kari akagore k'iyazanye aho ngaho ariko kubeza nzamubwira mwirukane se mana ubonye binanziragiye wanabivamo mana ntukizirike ku rukundo rudahari aho umenye umwemero byataye inkundo zaragushajije cyakora cyo reka nkubwire nanjye muri iyi minsi inkundo zirimo ziranyimunza ndi mu kigeragezo cy'urukundo mu buryo utabyumva mama yari arimo arangigira mbese aragira nk'aho arasimbura umukobwa nguki uriya mukecuru sinzi njyewe umuntu wabandoze kuko byancanze arankunda ku buryo utabyumva amubwira aho ngaho waburengereye ntibiteye ubwoba mbo uriya mukecuru uzahita umukasa igeze ari nkayo ntabwo ndikubitekereza ngo uriya mukecuru uriya mukecuru amereye nabi ku buryo utabyumva ariko abantu bikigiye bigize ibiki ngo ni byaje ngo nta kibazo nta kintu cyadanje turakora ariko nyine niho biri kuganisha ngo uzamukase ibyo bintu byaba ari indengakamere uzahita umukasa mwana ukuze ntuzabe nk'aba basore bikigiye mwana uzamukuze it's not worth it uri umuhungu mwiza uri umuhungu ushobora gukora wabuze iki ku buryo wajya ku bakecuru manirekana no kuba ibintu by'iki gihe wowe kujyana n'ibintu ibintu rero bigiye kumvangira akazi oya uzamukase umukuzeho buri umukuzeho kabisa umubwire ko ntibishoboka ese mubonye muto rero ko numvise agafite ishaza rya dawe wamutwaye iki ibyanjye nawe wagira ngo noneho wagira ngo ntidusangiye umugabo ntabwo nyiyenzaho anyiyenzaho arantuka arantukuza anjyana aha akangarura aha mbese amfata nk'akabeba kiwe uzi n'ikindi tugitekereza hari ukuntu ngiye kumutwara uriya mukecuru se uzabibona umeze neza ariko se ibintu bya kigali bishiye ujye ubikina nawe what ibintu bya kigali bishiye ujye ubikina ushatse kuvuga iki nawe ngira ngo ujye uvangirwa ushatse kumbwira icyo umaze iminsi uryoshye umeze neza ubonye fiyanse ufite agakobwa usigaye utetana nako ako kantu ako sejene komeza uriya mukobwa rero hari umuntu wasigaye baba indezi umujima wigeze kubenga wa mukobwa aha ariyera hari umukipe wigeze kujya gukora ubukwe na ariyera aramukatira ku munsi wa mariyaje uyu mukobwa wawe rero hariya yitwa anete uyu anete wawe niba ari anete niba ari banete sinzi babana mu nzu uravuga ukuri ibintu uri kukubwira amakuru nyihagazeho barabana mu nzu niyo mpamvu nari nkubwiye ntese usigaye ukina ibintu bya kigali wishaye ibyo bintu bishoboka bite so niwe babana mu nzu mana ako gatipe barabana edeli nk'umugabo n'umugore bebe we baba baramurya mutu utitsura uragure muratereta ukumva ufite umuntu kandi yarambwiye ko abana n'umukobwa mugenzi sawa rero umukobwa mugenzi yakubwiye ko abana n'umukobwa
perereza mikini sigaye irimo cyangwa ni ngiye urangara mbabize mu kazi nka simbashe gukontrola ibyo ngomba gukontrola abakobwa barareshya ntabwo ndumva ibyo bintu bidashoboka uri sure ibyo bintu bihagazeho ndi sure mbihagazeho uri umuntu mukuru bivérifie uza ucunge neza nta muntu ufite guta kugira ngo abara n'umukobwa kandi afite ndemo jamu babana uri murashiringa nyine tayari idini yararyinje ibintu ntago nabyihanganira ngiye kubyitaho ngiye kubigira ibyanjye menye ukuri ntabwo amakuru yose njya nyatesha agaciro kandi uri vugira ubusa ku gasozi nariko ngomba kumenya ibyo ari byo ikurikirane batagukinisha aho reka gushari ntabwo nakubesha kandi Karibu, karibu. Karibu, doctor. Mwakoze. Kumeja. Mezute? Ndao, nebuge. Tula mahoro, tula shimu. Niko njene nibis. Na kuna kukongo na mahoro chane. Kusanu ko ijambuli kima na tukira ngomubjiza no mwibitu ya dushimu. Ndwe, liko niko we gomba kumera. Turahira cyaturinze nyine. Meze neza. Ah, tura. Mbonye namwe mufite akavura nk'ako dufite. Ahora ni iki? None isigaye kwa kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Ntabwo igihe iti yubu ngubu pe. Ndakeka ari igihe cyayo ariko ngira ngo. Nta kundi by'Imana se ko ari ukubyakira. Oya, niko biba bimeze nta ko ntacyo wahindura hose. Ha docteur none se ubitekerejeho noneho uje kumbwira ukuntu ugomba gufunguza umukobwa wanjye ariko nkubaza ikibazo kimwe tuziranye ntatekereza ku buryo ushobora kumbaza niba noneho natekereje eh ako nta nubigire birebire nawe kwiki eh waruzi ko ari cyo kingenza ntabwo bishoboka umva rero nkubwiza ukuri noneho nikinzanye imbanze nkikubwira hakiri kare sibyo urajya kumbaza ufunze wanjye se amakuru urayafite warayampaye ntabwo ntange mbirimo uzi kukimfata nkuko wamfataga kera uzi kumfata nkudatekereza nkudafite ubwenge ariko uri muri ibeshya cyane uri murabyitiranye ntabwo ariko bimeze sibyo ako se ndumva ushaka kubigira birebire ndasa ku ntego basi kikugenza ibindi tubyihore niba urumva byoroshye se nese niba utaje kumbwira ko umwana wanjye afungurwa ikindi umbwira ni iki koko hagataka ni nk'iki umva wambwira nka cyumva okay ikigaragara nuko witaye kubyawe ibyanjye ntushaka kubyumva guteze yombi nose nanze kukumva wa mugabo okay sawa reka nkubaze ikibazo kimwe ari nacyo cyanzinduye kingenza aka kanyuze nkumbura se ariko mfata nk'icyubumbe ubona ndi igipupe cyawe ukinisha udufaranga turongeye turakuriye wanyibutse nanone urashakira iki Hello. Let's see it. What's the problem? I'm busy. That was in. Which is? Midway. Mezute. Mezenez. Kuri ni bikapu se VIP. Nainje kura dokta. Sinzi niba wahari. Uje kuba hano se cyangwa Kuba hano
Sumugabo wanjye sinje kubabara ikibazo. Je kureba doctor as my husband, okay? Wabuza ahantu Anette aba. Nta kindi kibazo wumva ufite wambaza. Bikusanye ubigire nk'icumi hanyuma umbaza. Nabanzi aho Anette aba ndahazi. Ndahazi cyane. Okay, umbwiye kubikusanya. Ndacyakomeza. Komeza. Nusha kubigire nk'icumi na makumyabiri nditaye kugusubiza. Doctor ndi tayari. Okay. Ariera yaba yarabenzweho. Ese waretse kunkorogoshora mu bwonko wa mugabo. Ubuhagurutsi wawe cyangwa se muri ofisi yawe. Uje kugira ngo ushengure umutima wanjye. Urumva ari cyo kintu kigufitiye umumaro. Umva rero ngusubize. Umbaje bibiri. Niba ugikomeza simbizi. Bandusubize ibyo. Yeah. Icyambere niho waba barase? Yego bana. Ese umugabo wabagiye kuri wanjye. Aho ntiwebeke kwantumiye mu byicaro by'iwawe. Hey, erega si ko umuntu akorohera ukagira ngo. Erega mwibutse ngira kandi kantu nkwibutsa. Hallo. Iyo turi kumwe. Ese ibyanjye ne n'ugusimbukana gusa tu. Umva ari byo bizaza. Ariko bishaka ko ari umurongo wafashe, niho umurongo wahisemo. Katuguruke rero. Nsubiza ibyo nkubajije. Akubundi nkawe nahuye nawe byagenze bite? Okay, reka ngusubize hanyuma umbabarire usohoke ku neza. Yego? Yego. Ngiye kugusubiza nurangiza inzira yakuzanye. Uyisubiremo igusubize aho uvuye. Anette abana n'umuhungu wabenze umukobwa wanjye. Ku munsi w'ubukwe yahise amutorokana. Ngwiki? Cyane rwose. Niba rero uje kunyibutsa ko gahinda kanjye, ntabwo mbizi. Arahari ahubwo? Ahari. Uraza kumutegereza. Katambwize. Ok, ndamutegereza. Ndabona aje n'ubundi ahari. Oh, Sheri naje. Baragushaka. Hanyuma wowe bite kuri hano. No. Ngo? Uburyarya. Uburyarya. Ntasoni. Uraza unyihobereshwa. Uzi ko ukuri nakumenye. Wari ubizi. Warambeshye ngo ubana n'umukobwa. Kandi ubana n'umusore mudafite n'ikintu mupfana na kimwe. None uraza unyihobereshwa. Nsobanurira. Nsobanuriye imikino urimo ntabwo ndayumva neza. Turi mu rusimba hanga. Nse nawe wanyirukanye ndagije. Ngo? Narinzi ko wabiteguye, ubiteganyije. Imikino wakinnye narinzi ko wateguye na finali yabyo. Ntasoni. Iyo araguhaze nyine ubwo urakujugunye nyine. Kigali wishaya rero ubwo niyo waje ugenderaho. Urumva bishoboka? Arakujugunya arakunjugunya ngewe se ninge wakira ibisigazwa. Kwiki? Basi mbabarira. Iki? Urumva ufite nk'ikintu wambwira numva. Ingano yanjye. Uko ngana. Imyaka maze. Ukanyinisha ubu nyina nk'akantu abana bakubita mu muhanda. Nk'akamarimari. Kuri napangaga kugusobanura ibintu byose. Iki? Mbabarira. Iki? Basi wahereye ku kinyoma izi nizo ngaruka zacyo rero nta kintu na gitoya nshaka kumva ntasoni uzi ko mutagira n'ubwo ntasoni ubwo kujugunya hanze bari kunyibuka nibwo bari buri bumbwize ukuri si uyu munsi nibwo wateganyije kumbwiza ukuri nta kuri kwawe
ndibwumve mvira hanga uranyumva neza It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.